Aleluia! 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 Kane gurwego ari kiriti kawana message ise nabatiri utazana ayo nabatiri n'uruzi rwose na dini baye no kuvuga ngo rero umushinwa wacu tureke kumurangara na kugwarima bawo zebambye ati zwa deresse ziki cyo gishinwa umushinwa kube umusatsi ni umushinwa urabona pano ofre abashinwa bambara pano hapo mateki tiyo na agasa ni tekniki ok twatangiye kubwiriza yara ndabona yarambuye muri Matayo 5 niho tugiye kwigaho sampo kindi kushobora kuta mureke dusemure dusemure kindi ushunya ati imana igira neza imana ya Aburahamu ati kuri uyu munsi wa none agiye kubabwira ku mugabo witwa Yobu nahimu kosenga vuge cyane nyine nizo ndimi dukoresha atagiye kutubwira ku mugabo bita Yobu Yobu yari umugabo umugabo ufite imbaraga umugabo ufite igikundiro kandi Imana imukunda atariko yari yaramwimye ikintu kimwe yaryaga amagi akarindazi yaryaga rukakarara atariko Sawuli ubwo ni ijambo ry'Imana kwinjiyemo Sawuli umwami wari ukomeye yavukaga mu gihugu cy'u Rwanda amajyepfo yaratuye mu majyepfo ushobora no gusanga wenda uri umwuzukuru ati reka baho urugero kuri uyu mwana ati uyu mwana muto mureba ataka agasatsi ke keza ashobora kwita akiraho furanse binyuze mu masengesho niba yambaye icapure akayihindura zahabu akora ibitangaza icyo akoze cya mbere rero umuntu uzanye imbaho ati hari kintu atayababonye kandi kitari kimwe Imana igira neza Imana yaguhaye amafaranga kuki utatura niba yagushimishije mpereze nka rutanga ati bitewe n'uko ati muramushekeje ati muramushimishije niyo mpamvu asebye atari kurebye muri beza
muri beze cyane ari sabivuga mu cyongereza ngo mature enough niko bavuga icyongereza atari ko ikintu ababwiye cyo yeretwa kakana ati kaze kababwire akakana mureba ubu mukareba anga kazi kuririmba kanaririmba kandi ati rero ikintu tujye gukora tujye kugasengera tukamugisha sawa twasenze ndasemu ndakomeza nsemuremu nsemure mani shabura byose mani kanuka uyu mwana